uyu muntu numva koko tangiye kumbwira ngo ntazi guteka ntanuba ngo basabishobora ko numuntu mwisa ndabisi abasha gukora kwa makaro yacuropa nakibazo ese ufite iki kibazo uvuga uburi ni cyangwa ni kibazo ufite mu kana cyaro mu namode wonde domono ndo mutara nese aba mu cyaro bose ni gutyo bavuga ora nako ari bose ariko ndebe nda ari pesa bora tuvuga kubera ko nari ya nina mara uri mu rwo bari ba mara etaje etaje hiso nari kwa ruri kuko ndumva kumvikana nawe sa nyine ngo guteka nzani umu china no mu cyanza nina sa gushimisha ubundi no mukomeje ntaga kwa hano hafi kasa no mu china ni chinchong ngo jabe sobora byose kabonda ndaveje guteka kahunga se nyarya kahunga nganyumvira no bibye ntangiri uyu muntu nzamushobora ko zarya gahunge uyu chonda ndaveje na pakacitande guteka ngo ni pakacitande wa macheru ugimba cyane ndaveje guteka nimishi tatu bayitize icyizere kirahara ndabona wowe bidahuye ibi nibibazo uyu muntu nzamushobora ko mutiye ariko ntacyo bizakunanira nyine kubera ko numvaga nshaka umukozi cyane bizakunanira nzajya ngenda mbigufasha nta kibazo njyewe ndabije rero guteka byoshye ariko reka nkubwire byoshye guteka kuri kuvuniyeri nyumvira wa muntu mbinyi kuri kuvuniyeri ariko izi nyari uri kumbwira noneho ikintu gusa ngomba kuba nareba neza nkagifata neza gucana televiziyo televiziyo ni cyo kintu kuko terotomandi iriya nayo njyanye nyifata urashaka kuzanyicira ibyuma reka da reka shideze ndabije sinagiye shahantu mu cyando bacana televiziyo ngo bakareba kamuntu nyicana televiziyo rero televiziyo kuyicana narabi ndabije ni nenda ni imyenda nyine ndabizi bwo guteretsa aho ngaho reka kukuvura turaza kuba tubijyana arimo n'indandamuntu wazanyiranga muntu n'indandamuntu yanjye irimo bisaba kuko nari nikiye na copy coffee nayo ndayifite copy coffee nayo ndayifite unzaniye katuni hano byoshye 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 ndabizi n'ibirangi ndabihata nka take ifiriti nka duhereza neza ndabizi tapwa kipadi umukire neza utibara nabo ndabizi urumva umuntu wanjye sibyo ahubwo ndumva byose abizi unze nako byanzaniye umushinga amazi nkahita njya gushotishiriza kuri kuvuniyeri uwo munota nkaba najya guhwanya ni ibintuzabishobora utazaturutimana njyewe no gusa sizabishobora kudushakira kudubira ibyawe ku buriri nyine mu cyumba cyanjye retaga uzabishobora Etata, eta shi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 sh
Non è vero che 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 non è v
ibyo ngibyo uri kunza nango ntuzasasa uburiri bwanjye. Ubusa ndi ndamutse byutse nirukanga njya ku kazi ntabwo wasigara ubusasa nagiye mu kazi. Ugomba kuza ugasasa niba mbigutegetse. Nimba nkubwiye ngo mpanagura urukweto direct njya kugushashira mu buriri byo ugomba kutubyo. Diyamba ntabwo yigeze nabinegeye bimbwira naho kandi umbabarire cyane ntabwo najya mu buriri bwawe. Dupashije hano waba ushaka kunyerekeza aho. Nkwerekeza se iki ko mbwiye kunsasira nigeze nkubwira ngo uzaza kuryamisha muri buriri bwawe? Mu buriri bwanjye nyine ugomba kugusasa. Muri uwo mukozi ukoshe ntiwaje gushaka amafaranga ubu ukajya ukaba tukabwitegurira ntibyaba byinshi. Umva rero mbwira wa mukozi ndabona utangiye kunanira ku munsi wa mbere sinzi ko tuzashobokana. Urukundo ndoresha bagatuma mbyeshi ujyamye mbaye ugeceke munanjye mike nigerendera. Ubuse ubu ngubu utarakora ukaba utangiye kunanira ubu ngubu ndaguhemba ku munsi wa mbere. No kuba tanye ibintu numva ndashaka mu. Ibi cyo ndashaka gushashya gushashya ya. Muri chandure ya. Washuje gushaka akazi akazi kose ngomba kugukopa kugakora. Kumva. Uko waje ndimo bifunaga bingana gute? Amafaranga n'icyo kibazo. Bifaranga. Kuna ubuke ugomba kunsisira bikaba bibaye ikibazo uko ko wamuhungu we uburabona turi bushoboka. Niko mbwira. Eh. Ubwo bizashoboka. Ntabidashobota pe. Ntabidashobota. Jewe jewe yenda kubera yuko cyo kibazo cyo gushashya ariko nabinanira twose ndabikwemera ntabwo ariko ubwo ndumva nta tujyareba ariko ibyo ni ibintu byoroshye reka nta kazi kagoye tujyareba turebe reka burya wansasira byaba nubwo ngo ukazi ukanandaza mu gitondo ukabyuka ukora amasuku bisanzwe tumye nikanga gusaza nta kibazo kirimo binabaye na ngombwa wasuka n'andazi ubwo se abagiye kumera na ba bakozi bahindukamo abagabo oya ntabwo ari cyo kibazo kirimo aho ngaho wajya uza ukamubwira ibyo ushaka nanjye ibyo musaba nawe ibyo ngomba nkabiguha icyo ngicyo nta kintu gikoranye kirimo. Ubwo se urumva ngiye gusasa nkagira ngo urupfu nazanambwiye ngo nazanana muri icyo cyumba ko mana wagira ngo ubwo ugeze gutyo wasagura ntazi ntatinye se bura ugasaba byemera ariko ntubyumve nabi ese urumva ari ibintu bigoye nta kigoye kirimo. Ibyo ni ibintu byoroshye. Kose kunyese mura neza ugabanyaho ibigambo byinshi byose utangiye n'ibiki mbese ibyo bigambo utangiye n'ibiki birakubwiraga yenda ahubwo nubwo babwiye ngo turuka i Butare ahubwo ndabona wowe uri umunyakigali. Ni ukuri ndabona ko umunyakigali umwe wakundiye baba we reka reka turimo n'utanatangiye koko gahunda ni uko nkukwiteye ugomba kujya unkorera buri kimwe cyose mu bwishyu. Yego mu bwishyu nanjye nkaguhemba rushaka saba ndabije noneho ariko se wahabwira nyine n'agashahara nyine ntumva nka neza ibyo nyine ntaguhakane njyewe rero urabona twavugana ku gashahara urumva ko narinze ngira ngo ni ukujya neka gukorota gucomeka amazi kuri kuvuniyeri kutereka muri dubure ukoga none rero aya mazi yo muri dubure nyine ukayayicumiza kuri kuvuniyeri agahita ashuta mu minutinga ukahita guhereza amazi nayasabwira none rero urumva ko hanzemo bya bindi byo kuba nakuraza sibyo nkakuraza nkaba yenda nazamo nyine nkanakunyesebura nkakugura gahunda ndetse byahata uko wahituma rero ku kanote kashitse nyine ikibazo si ni amafaranga cyangwa ikibazo ni uko nakubwiye ko ugomba kunkorera ibyo nagusabye kandi ikindi none se kuza kundaza ni ukuvuga ko nabyo nzajya mbyishyurira wagubeye umugongo wagira ngo wajya gushyira nyine ariko rero ni nawe wajya umanira agakuru tukagaragara kurenza ibyo bw'ibyo byose yego yewe ntacyo ngahabwira rero ngambwira urumva ushaka ko nzajya nkuhemba angahe rero kubera ko ariko bwa mbere ngiye kuba nanjye ngiye gutangira akazi kawe si byo
Sinja kugora ngo mereje ngamafaranda menshi. Sibyo. Je uzaba umwe urangisha ibihumbi birindwi. Birindwi, birindwi. Ibyo ngibyo ntabwo ari amafaranga menshi nta kibazo kirimo. Ariko nongeyeho noneho ukongeraho nawe ukongeraho amafaranga ibihumbi bitatu byo kukuraza mu buriri nyine. Bitatu. Jewe ibyo rwose. Amafaranga ntabwo ari menshi sabye. Ariko se reka twumvikane ikintu kimwe. Nese ibyo tumaze kuvugana mbere yo kumbwira umushahara nabyo bikakaza. Nyine cyangwa neza rwose iyo ese ubundi reka mbanze mubaze iriya mu cyaro aho bafite umugore uko bireba urabona atakiri umwana muto agenda umusore ndakubajije ufite umugore nsubiza ibyo umusore umusore nta mugore ufite ese uko ubibona buhoro buramufite ntagukora agahuda kabisa none se kumbwiye ko nta mugore ufite aho ntabwo uzajya urara uvugira mu nzu yanjye ku matelefoni ariko ntuzafute ibyo se gufuye ntuzapfute ufute hejuru ndimo kubona na batiti banjye bashiki bawe batiti banjye barimo kumbajya amatungo mva nkubwire abakozi bo mu rugo ndabazi nese aba bashiki bawe kuki bataguhamagara ku mama umva nzigera numva uvugira kuri telefone mu nzu yanjye birenze saa moya z'ijoro zamenye ko uzasa mbona na mama ari banjye na mama agara ariko yabuze uko amamagara cyase ku manywa nzamwihore ndeke kumwitaba bari mama uzaguhamagara ibyo ngibyo nta kibazo uzamwitaba ariko ntabwo nyine ubwo ninza ngasanga n'utundi twakobwa two hirya utangiye kumenyana n'udukobwa two muri karitsiye yererererere ntabwo ubwo rero ushaka kuzajya icyo gihe uzaba utangiye no kwinjiza abantu mu nzu yanjye uzase rero n'uturi ariko ndumva ushaka kuzajya kuba waza abagenda wazanyigaruritse wazanyigaruritse ariko se ariko ntudafute ese ibyo bintu ayo magambo yose uri kumbwira uri kwibuka ko ndi nyokobuja rima abone ariko ntabwo ariko wahera ngo urafata ngo hehe ngo umwika jyaba amafaranga nzagukorera sibyo kandi nzagukora gahunda ushaka sibyo nzakunyesa gahunda rwose mpabuze ntabwo uzanyaga kandi nzagukorera byiza sibyo ngabanyaho amagambo ntabwo nkunda umuntu ugira amagambo menshi wumva igihe waherewe uvuga bwebwe ibyo nje kukubwira gukora ahubwo ntabwo ari byo uri kumbwira gukora uzabikora ahubwo uri kunzanaho amagambo menshi wumva umuntu ufite guca mu ibanda rero hari n'akazagushaka na rimita mu hano mu rugo rwawe ushaka kugira ngo njyewe ngende ngo uzajye ubwo ni ukuvuga gahunda niba we nanjye